Shalom, shalom, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom igihugu cyose uherereyemo, ndagushuhuje, shalom, mwaramutse, Imana ikwishimire, karibu dusenge. Uyu munsi tugiye gusengera muri Zaburi 145, niho tugiye kwizerera, duhagarare, dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Dusome yose turayisengeramo. Zaburi 145 navuga ngo Zaburi iyi yishimwe ni ya Dawidi. Mana yanjye, mwami wanjye, ndagushyira hejuru, nzahimbaza izina ryawe iteka ryose. Nzajya nguhimbaza uko bukeye, nzashima izina ryawe iteka ryose. Uwiteka arakomeye, ni wo gushimwa cyane, gukomera kwe ntikurondoreka. Ab'igihe bazashimira ab'ikindi gihe imirimo yawe, bababwire iby'imbaraga wakoze. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Abantu bazavuga imbaraga z'imirimo yawe iteye ubwoba, nanjye nzavuga gukomera kwawe. Bazibukiriza kugira neza kwawe kwinshi, baririmbe gukiranuka kwawe. Uwiteka ni umunyembabazi, ni umunyebambe, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Uwiteka agirira neza bose, imbabazi ze ziri ku byo yaremye byose. Uwiteka, ibyo waremye byose bizagushima, abakunzi bawe bazaguhimbaza. Bazavuga icyubahiro cy'ubwami bwawe, bamamaza imbaraga zawe, kugira ngo bamenyeshe abantu iby'imbaraga yakoze n'icyubahiro cy'ubwiza cy'ubwami bwe. Ubwami bwawe ni ubw'iteka ryose, ubutware bwawe buzahoraho ibihe byose. Uwiteka aramira abagwa bose, yemesha abahetamye bose. Amaso y'ibintu byose aragutegereza, nawe ukabigaburira ibyo kurya byabyo igihe cyabyo. Upfumbatura igipfunsi cyawe, ugahaza kwifuza kwibaho byose. Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose, ni umunyarukundo mu mirimo ye yose. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira by'ukuri bose. Azasohoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Uwiteka arinda abamukunda bose, Uwiteka abanyabyaha bose azabarimbura. Akanwa kanjye kazavuga ishimwe ry'Uwiteka, abafite umubiri bose bajye bahimbaza izina rye ryera iteka ryose. Amen, amen. Iyi Zaburi niyo tugiye guhagararamo, nk'uko nabivuze, dusenga muri uyu mwanya. Ariko kandi ndakwibutsa ko Dawidi atakiriho. Nubwo bavuze ngo Zaburi yishimwe ni ya Dawidi, Dawidi ntabwo akiriho. Uyu munsi ni wowe, ni njyewe. Shyiramo amazina yawe, uvuga uti Zaburi yishimwe ni iya Mama Ebenezer, ni iyawe unkurikiye. Shyiramo amazina yawe, uvuga ngo Mana yanjye, mwami wanjye, ndagushyira hejuru. Reka dushyire Imana hejuru. Imana niyo gushyirwa hejuru, Imana niyo gushimwa, Imana niyo guhimbazwa. Imana ni nziza bakundwa. Nzahimbaza izina ry'Uwiteka. Izina ry'Uwiteka ni iryo guhimbazwa ibihe byose. Nzajya nguhimbaza uko bukeye. Haleluya. Imana ihimbazwe, Imana ni nziza. Uwiteka arakomeye, ni wo gushimwa. Haleluya, haleluya. Gukomera ko ntikurondoreka. Tugashimira Imana gukomera kwayo. N'ab'igihe bazishimira, abazabishimira ab'ikindi gihe imirimo yabo, babwira iby'imbaraga yakoze. Bakunda, tugomba kuvuga ubuhamya, ukabwira abandi imirimo y'Imana, ukabwira ukuntu Uwiteka kubyukije amahoro, ugaterefona ukamubwira ukuntu Uwiteka guhaye kubona izuba, kubona ibyo yaremye, n'ubuntu bukomeye. Hari benshi bagiye batakibukwa. Tukavuga ku cyubahiro cy'Imana n'imirimo itangaza yakoze. Hano bavuze ngo hari imirimo itangaza, hari imirimo ikomeye, hari imirimo iteye ubwoba, hari iby'imbaraga, hari imirimo y'imbaraga Imana yakoze. Urumva ubwo bwose ni ubwoko bw'imirimo Imana ikora. Haleluya. Uwiteka ni umunyembabazi, ni umunyebambe. Tugashimira Imana ukuntu atubabariye, ukuntu itubabariye, ukuntu itwitayeho, ukuntu itugiriye ibambe, ukuntu ifite kugira neza kwinshi, itinda kurakara. Ibyaha byacu ni byinshi yaturimbura, ariko iratwihanganira, ntiturakarira, ntitujugunya, ntiduta. Haleluya. Imana ishimwe. Umwami ahabwa icyubahiro. Bazavuga icyubahiro ku 11, bazavuga icyubahiro cy'ubwami bwawe, bamamaza imbaraga zawe. Haleluya. Imana ihimbazwe. Ese wowe uri kwamamaza iki?
uri kwamamaza Imana, uri kwamamaza abantu, uri kwamamaza imirimo Imana yakoze. Icyo Imana yaturemeye cya mbere ni ukuvuga ni ukuyiramya, ni ukwamamaza imirimo yayo no gukomera kwayo. 14 Uwiteka aramira abagwa bose. Imana ntiyakuramiye nanjye ikandamira, bitumye tuyiramya, tuyisigize, tuyihimbaze. Abahetamye, ni hari ahantu wari uhetamye Imana ikaguhagarika ukongera ukema. Uwiteka bishimirwa. Haleluya. 16 Agapfumbatura ikiganza kigahaza ibyaremwe. Imana ntijya iduhaza, igasubiza ibyacu byose, akaduhaza, agahaza kwifuza kwacu. Nta wundi kwifuza kwacu kurangiriramo, ni mu Mana. Haleluya. Umwami ashimwe. 19 Agasohoza ibyo abamwubaha bashaka. Vugisha ukuri nk'umukristo, nta hantu wasabye Imana ikaguha ibyo wifuzaga, Imana ikabiguha. N'ibintu gitegereje uri kwifuza rigana by'ibirimo, izabidukorera. Uwiteka arinda abamukunda bose. Ntitwabonye uburinzi bw'Imana, uburinzi bwayo twarabubonye, uburinzi bw'Imana yacu twagiye tubona mu buryo bumwe n'ubundi. Ni Imana yo gushimwa, ni Imana yo kwizerwa, ni Imana yo gushyirwa hejuru. Uburinzi bwe twarabubonye. Nabishimirwa Umwami, abihererwa icyubahiro. Haleluya, haleluya. Akanwa kanjye kazavuga ishimwe. Reka dusenge tuvuge ishimwe ry'Imana yacu. Haleluya, haleluya. Mana ndagushimira, uri Umwami wo gushimwa. Ntangiye ngushima Mana, ndavuga gukomera kwawe n'icyubahiro cyawe. Ndavuga iby'imbaraga wakoze. Hari ibintu by'imbaraga wakoze mu buzima bwacu, hari ibintu by'imbaraga wakoze iki gitondo tukaba tukiriho. Erega nyine utwemereye kubaho mu isi y'ababaho, kuvugira mu isi y'ababaho, kugenda mu isi y'ababaho. N'ubuntu, nubishimirwe, nubihererwe icyubahiro. Turaguhimbaje Mana, nkuramburiye amaboko. Ni wowe Mana, uri mwiza Mana, uri mwiza, urera kandi urakiranuka, nta gace ko guhinduka kakugaragaraho. Haleluya. Shimwa Mwana, turakwirata Mana, igitondo turakwirata, uyu munsi turakwirata. Uri nyiricyubahiro, uri nyiri gukomera, niwe ukora imirimo itangaza, niwe ukora imirimo ikomeye, niwe ukora imirimo iteye ubwoba, niwe ukora imirimo yoroheje, niwe ubikora. Yesu niwe ubikora. Turabigushimira Uwiteka, imbabazi utugirira turazigushimira. Ongera kandi tubone umwanya wo kwihana, imitima yacu yozwe, ubugingo bwacu bwozwe, tugirire imbabazi. Maraso ya Yesu acemo, twuhagirwe, tubonezwe Mwana. Imibiri yacu yozwe mu maraso yawe, turayogeje. Amazina yacu yozwe, turayogeje mu maraso yawe. Haleluya. Imbabazi zawe, urukundo rwawe, Yesu Kristo himbazwe. Shimwa, shimwa Mwami. Uwiteka ufite ibambe ryinshi kuri twe, ufite kugira neza kwinshi Mwami w'abami. Uyu munsi turawuzanye Mwami, tuwufatanije n'imbabazi zawe, tuwusutsemo icyubahiro cyawe. Utwubahishe Mwami, ukora imirimo ikomeye n'iyoroheje, ukora imirimo itangaje, ukora imirimo Yesu. Haleluya, haleluya. Imirimo yawe y'imbaraga uyikore mu buzima bwacu, mu munsi wacu. Buri saha y'uyu munsi tuyishyire mu biganza byawe. Imbabazi zawe zomeho, ugendane natwe. Amaboko yacu ahabwa umugisha, ubuzima bwacu buhabwa umugisha. Icyo waturemeye Mwami aba aricyo dukora, mu izina rya Yesu. Icyo waturemeye aba aricyo duhagararamo, mu izina rya Yesu. Yesu utinda kurakara, ufite kugira neza kwinshi. Haleluya. Ineza yawe tugumye tuyibone, urukundo rwawe rutuzenguruke. Ubuntu bwawe Mwami uyu munsi tushyize mu biganza byawe, tuwuvanzemo n'imbabazi zawe, tuwuvanzemo n'ineza yawe. Turawusuka nk'amaraso ya Yesu. Yesu, buri muntu wese Mwami, ubuntu bwawe bumurasire, urukundo rwawe turwumve, tugushime. Mitima yacu yuzuremo kugushima, mitima yacu yuzuremo kuguhimbaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Erega Mwami turugusatira, ukwezi kuri gushira Mwami, turasenze tuvuga ngo ni wubahwe, ni wubahwe Gitare, ni wubahwe Mwami w'abantu. Tugusize hejuru, ni wowe Mana. Uwiteka kugira neza, ugumye utugirire neza. Uwiteka kugira neza, ugumye udutabare. Uwiteka kugira neza, urengere buri wese biteruka gusaba muri uyu munsi. Haleluya. Dusengeye amaboko yacu Mwami, ahabwa umugisha. Imirimo y'amaboko yacu ihabwa umugisha. Yoho niwe uhaze ibyaremwe, uduhaze Mwami. Niwe dutegereje, utugirire neza.
uhaze kwifuza kwacu mwami. Haleluya, utugaburire uyu munsi, utugaburire ngo amaso y'ibintu byose aragutegereza, ngo nawe ukabagaburira ibyo kurya byabyo. Haleluya, utugaburire mu mwuka, mu mubiri, utugaburire mu gitondo, saa sita na nimugoroba, utugaburire ibyo wagambiriye, bitugaburire ibitava ku mwuka w'Imana bivemo. Yesu, utugaburire ijambo ryawe, utugaburire ibyo kurya bitunga umubiri, turabigusabye mwami. Upfumbatura igipfunsi cyawe ugahaza ibyaremwe, uhaze buri wese icyo kwifuzaho. Uwiteka aba hafi y'abamutakira, ube hafi yacu cyane, n'abamutakira by'ukuri ube hafi yacu, ugendane natwe. Turemereye umwuka urakuganza, turemereye umwuka uragukorera muri twe, usohoze ibyo abakubabaje, usohoze ibyo dushaka mwami, ubidukorere ibyo twagusabye, ibyo twakubwiye ubidukorere. Uwiteka urinde abamukunda, uturinde mwami, urinde intambwe zacu, urinde ubuzima bwacu, urinde imibereho yacu mwami, uturinde n'ibyacu n'abacu, turindire abana, uturindire ingo, turindire intambwe z'ibirenge byacu, uturindire amarembo yacu y'umugisha, umugisha yacu tugereho, uturinde hafi na kure, urinde imitima yacu kuko ariho iby'ubugingo biva, mu izina rya Yesu Kristo. Urinde abo twubakanye nabo, buri wese umurinde, uturindire mu izina rya Yesu. Mu bihugu turimo ubiturindiremo mwami. Haleluya, uduhagarareho uko imisozi igose i Yerusalemu mwami, utugote. Shimwa mwami, akanwa kacu kavuge kagumye kavuga ishimwe ryawe. Aho tugenda tugumye tuvuga ishimwe ryawe, ibyo turi bukure tugumye tuvuga ishimwe ryawe, ibyo turi bucemo tugumye tuvuga ishimwe ryawe, aho duhagaze tugumye tuvuga ishimwe ryawe, mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwami, ndagushimiye gitare. Uyu munsi ufate kontrole y'ikintu cyose, izina ryawe rihimbazwe. Haleluya, haleluya, amen. Shalom, umunsi mwiza, ukomeze usenge kumwuka wera kuyobora muri iri jambo. Ndakwibutsa ko turi kugera ku musozo w'ukwezi kwa karindwi, ni igihe cyo gushima, wibutsa iby'Imana yagukoreye, wibutsa imbabazi z'Imana n'ineza yayo, wibutsa ukuntu Uwiteka yahagararanye nawe. Bidutere gushimana. Akanwa kanjye kavuga amashimwe y'Uwiteka, n'ibifite imibiri byose bihimbaze izina rye ryera. Reka duhimbaze Imana ukwezi kurashize, yabanye natwe. Reka dushime Imana ukwezi kurashize, twabonye neza y'Imana n'imbabazi ze no gukomera kwe. Shalom.